bashyizeho ikigo bitiramiro cyangwa se inguzanyo bitiramiro. Misago Pascal umurezi umaze imyaka igera kuri 7 yigisha mu ishuri ryigenga mu rwego rwo kunganira ubukungu bw'umuryango. Muri mutarama 2020 yahisemo gutangira ubucuruzi bw'ubuconco ndetse no gukodesha indangururamajwi. COVID-19 yagize ingaruka ku mwuga w'ibanze w'uburezi ndetse n'ubucuruzi yaramaze igihe gito atangiye. Amakayi ntabwo nayashyize ku ruhande, ngerageza kugenda nsoma n'abana babishaka nkabafasha kuri WhatsApp, nkaboherereza amasomo n'imyitozo bakora. Ariko nk'uko leta idushishikariza nyine kuba intore, nyuma yo kwigisha hari ubundi buzima mba ndimo bwo gukora sonorization sound. Nabonye yuko bitoroshye iyo umuntu amaze kugira umuryango, abagomba gutekereza ibintu byinshi bishobora kuba byafasha umuryango. Abana bakeneye kwiga, bakeneye ibindi by'ibanze. Rero umuntu yatekereje ko n'ibi nabyo byakongeranya n'ibyo ngibyo bikaba byatanga umusaruro. Misago Pascal avuga ko inguzanyo igiye kugitangwa na Koperative Umwarimu Sacco yiswe IRAMIRO Loan, igenewe abarimu bigisha mu mashuri yigenga, igiye kuba igisubizo ku barimu batari bake. Ibi kandi birashimangirwa na Harerimana Jean Paul, nawe w'umwarimu mu ishuri ryigenga. Meruka kubibona ejo bundi ku Umwarimu Sacco bavuga yuko mu bufatanye na Minisiteri y'Uburezi bashyizeho ikigo bitiramiro cyangwa se inguzanyo bitiramiro yo gufasha abarimu bari mu bigo by'amashuri yigenga. Ni ikintu cyangwa se n'icyemezo twashimye cyane, ariko nanone tufite impungenge yuko ibigo byinshi byigenga bitazadufasha. Kubera yuko nkanjye nagerageje kuganira n'abo bishinzwe, baratubwira ngo ntabwo byoroshye, ngo biri ku kigero cyo hejuru inguzanyo. Muri rusange hari abazabyumva neza bakafasha abarimu babo, ariko hari n'ibigo byinshi bitazabyumva. Iki kigega bise IRAMIRO aho kiziye, abarimu benshi basubije umutima mu bitereko, kubera ko abenshi bibaza uko bazageza icyo gihe bazageza mu kwa cyenda babayeho, uko ubuzima buzaba bumeze, cyane ko bari batangiye kubona ko hari ihungabana mu bukungu bwa bamwe mu barezi bakora mu bigo byigenga. Ngira ngo rero iki kigega gishobora kuba kigiye kuba igisubizo ku bibazo abarimu benshi bari bafite. N'inguzanyo izagifatwa n'ibigo by'amashuri yigenga, maze nabyo bikishyura abarimu babyo batabona umushahara w'ukwezi muri ibi bihe by'icyorezo cya COVID-19. Dore ko byinshi mu bigo byigenga byahagaritse amasezerano y'akazi byari bifitanye n'abakozi babyo. Murenzi Patrick, umuyobozi w'ishuri ryigenga rya Greenland, avuga ko iyi nguzanyo izagarura icyizere hagati y'abarimu n'abayobozi b'ibigo. Kubera ingaruka za COVID-19, ibigo byinshi bya prive bifite ibibazo byo guhemba abakozi. Ni ukuvuga rero niyo habonetse ikigega cyabafasha, abashobora gukura amafaranga yafasha abarimu babo, urabyumva mu by'ukuri azaba ari igikorwa cyiza. Nibiba bizaba ari byiza, kuko urumva n'umwarimu icyizere kizagaruka, kuko wenda yatekereza akavuga ati mu kwa cyenda ni kure, ese icyo gihe nzakomeza bigereyo. Ariko nihaba habaye ubwo buryo, urumva private schools zizashobora gufasha abakozi bazo, urumva mu by'ukuri imibereho yabo izaba ibaye myiza kugeza aho amashuri azongera agatangirira abarimu nta bibazo bafite. Abarimu bagera ku 10,000 bigisha mu mashuri yigenga nibo byitezwe ko bazafashwa n'iyi nguzanyo, mu gihe ibigo bakorera bizifashisha Koperative Umwarimu Sacco. Inyungu ya 13% niyizatangwa ku bazafata iyi nguzanyo izishyurwa mu myaka 2 uhereye mu mpera z'ukwezi kwa 9, ubwo amashuri azaba asubukuye imirimo yayo. Nk'uko Karuranga Emmanuel ushinzwe ishami ry'ubucuruzi no guteza imbere imibereho y'abanyamuryango ba Koperative Umwarimu Sacco abivuga. IRAMIRO rero ku bigo by'amashuri imeze gute? Twaratekereje turavuga tuti ibyo ari byo byose ibigo by'amashuri byifuzaga kuba byafata neza abarimu babyo, ariko ubushobozi ntibubyemera. Niho twarebeye turavuga tuti uwaguriza biriya bigo tukabaha inguzanyo igamije no kugira ngo bahembe bariya abakozi babo ku nyungu ntoya tudasanzwe dukoresha ubundi ku bigo, kandi noneho tukabafasha ko muri aya mezi batarimo bariga batishyuzwa, kuko ubundi inguzanyo twatangaga zitangira kwishyuzwa mu kwezi gukurikiyeho. Ariko turavuga ngo amashuri ubwo azatangira mu kwa 9, reka tubahe inguzanyo izatangira kwishyurwa muri icyo gihe. Iyo nguzanyo rero inyungu yayo nta yindi ni ukugira ngo ibigo by'amashuri bishobore guhemba abarimu babyo
hanyuma abarimu nabo iyo bamaze kubona ko ikigo kibatekerezaho nabo babe inshuti n'ikigo tubasaba liste y'abarimu bahembwa tukabasaba ko banafunguza amakonte hano mu mwarimu sako ntabwo bigoye gufunguza konte ni ibintu byoroshye nk'ibisanzwe hanyuma noneho twebwe muri cya gihe duhaye ikigo inguzanyo amafaranga ayo bahemba muri uku kwezi tukabahereza kuri konte y'umukozi. Koperative Umwarimu Sacco igaragaza ko imaze kugera ku banyamuryango bagera ku 25,000 kugeza ubu umutungo w'iyi koperative ugeze kuri miliyari 84 z'amafaranga y'u Rwanda. Inguzanyo ziri mu banyamuryango zigera kuri miliyari 63. Kwizera John Patrick, Televiziyo Rwanda, i Kigali.